abahanga mu by'imibereho ya muntu no mu bisigara amatongo bataburiye ndetse babona ibimenyetso bigaragaza ko n'abantu ba kera cyane mu myaka 2000 ishize iyo bakamana ritarashinga imizi hose buri bwoko cyangwa umuryango runaka wagiraga imana basenga n'izuba inyenyeri cyangwa imigezi aha ni mbere y'ivuka rya Yesu Kristo ibi byumvikana yuko aba bantu bagiraga idini ubundi mbere na mbere idini ni iki idini ni umuryango mugari ugizwe n'itsinda ry'abantu benshi bahujwe no kwemera cyangwa imyemerere no gusenga imana imwe runaka bafata nk'umuremyi wabo naho uzi neza igihe idini ryatangiriye gusa arabavuga yuko amateka y'idini yatangiranye n'amateka y'ikiremwa muntu ubu amadini ari ku isi naho uzi umubare wayo bivugwa yuko ari menshi gusa ayo madini yose akomoka ku madini atatu ariyo idini rya Gikristu Judaisme na Islam yose akaba nacumbise mu mujyi mutagatifu kuri amadini afite imyemerere itandukanye umujyi wa Yerusalemu byumvikana ko aha hahora umwuka w'Imana umwuka wera uyu mujyi wubatswe mu myaka 750 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo aha ni mu gihugu cya Israeli ubundi nkomoko y'amadini uko ari atatu akaba ifatizo ry'andi madini yose y'ubwayo yaje ati yavuye he umvuye inkuru hari umugabo uvugwa muri Bibiliya yitwaga Abrahamu ngo yaje kugirana amasezerano n'Imana amasezerano arimo yuko uyu Abrahamu atazaba indahemuka ku Mana nayo imusezeranya yuko ariwe uzaba se w'ishyanga ryose akazagira abazamukomokaho bakuzura isi aribo twe uyu niwe muhanuzi wa mbere wabanje kwizera yuko abaho Imana iruta izindi yave cyangwa Adonai muri icyo gihe kandi abantu benshi basengaga izuba imigezi inyenyeri ndetse n'inyamaswa ntabwo bemeraga Adonai nk'umuremyi ubusanzwe Aburahamu ni mwene Seti uyu niwe se ukomoka mu muryango wa Noa Noa muramwibuka ni umwe wubatse inguge gusa Aburahamu yari afite umugore uyu mugore we yirwaga Sara yari yarabuze urubyaro ariko asa kuba umuntu mwiza aho uburenganzira umugabo we Aburahamu wo kubyarana n'umukozi wabo wo mu rugo wirwaga Agari Aburahamu na Sara bari bageze mu zabukuru nta mwana bafite Agari yaje gusama inda ya Aburahamu nyuma babyara umwana w'umuhungu bamwita Ishimayeli uyu niwe mwana w'ipfura ya Aburahamu bidatinze nyuma y'igihe runaka Sara aza gusama nawe abyara umwana w'umuhungu bamwita Isaka mu gitabo cy'itangiriro igice cya 17 umurongo wa 19 kugeza ku murongo wa 20 haranditse ati Imana iramusubiza iti ahubwo Sara umugore wawe niwe uzabyara umuhungu uzamwita Isaka nanjye nzakomeza isezerano ryanjye nawe uri rero urubyaro uzakurikiramo isezerano ridashira kandi ibya Ishimayeli ndakumvise dore muhaye umugisha nzamwororotsa mugwize cyane azabyara abatware 12 kandi nzamuhindura ubwoko bukomeye iyi ni Bibiliya ibivuga muribuka rya sezerano Imana yari yaragiranye na Aburahamu yuko ari uzaba se w'ishyanga ryose akazagira abazamukomokaho bakuzura isi Ishimayeli yaje kubyara abana benshi aha ni naho hakomotse Abarabu baje kubyara Muhammad uyu niwe nkomoko y'idini rya Islam naho Isaka yaje kuba sekuruza w'Abayahudi nawe yaje kubyara abana benshi muri abo Bayahudi niho haje kuvuka Yesu w'i Nazareti nawe akaba inkomoko y'idini rya Gikristo ibi mwabyumvise neza reka tuvuge iby'ingenzi ko kuvuga ari ugutaruka nanone kutera uburezi bw'ibanza nijya kurisha kwihera ku rugo ubundi iyo bakamana n'idini mu Rwanda byaje bite ryari ni bande barizanye ubundi si abanyarwanda ba kera bagiraga idini basengaga igihe Imana amateka y'u Rwanda rwa kera uhereye igihe hashingiwe ubutegetsi bw'ingoma ya cyami 1991 hari ku ngoma y'umwami Gihanga wa mbere ngoma 100 uyu ngo niwe wahanze u Rwanda na amateka y'u Rwanda avuga ibi mu mwaka 1990 hari ku ngoma y'umwami Yuhi wa gatanu Musinga yafashe ubutegetsi akoreye ku deta Mibambwe wa kane Rutarindwa avanwa ku ngoma ya cyami nyuma y'intambara yo ku Rucushu uhereye 1991 kugeza mu 1994 nyine na deni ryo hanze ryari ryakinjira mu Rwanda abanyarwanda bo muri icyo gihe b'ubwabo bari bifite imigenzo n'imiziririzo nko guterekera abazimu babyitaga abakurambere kubandwa kuragura bamwe bemeraga ndetse bagasenganya bindi cyangwa ryangombe amateka avuga yuko ryangombe rya babinga yafarwaga nk'umuhuza w'abantu n'Imana mu Rwanda rwo hambere ubusanzwe ryangombe yavukiye muri Uganda ahasaga mu mwaka 1510 hari ku ngoma y'umwami Ruganzu wa kabiri Ndori nibwo ryangombe yagaragaye mu Rwanda iki gihe nibwo yasabaga Ruganzu uburenganzira bwo kuzana idini rye hano mu Rwanda arivanye mu Buganda
yahoze ari n'umuhigi ngo yari intwari. Yifashishaga imbwa nyinshi mu guhiga. Akiba muri Uganda yari umufumu w'ikirangirire. Yinjira mu Rwanda azanye n'abagaragu be birwaga abashwezi. Nanone bari imandwa ze zari 15. Umunsi umwe Ryangombe abyutse umuhigo. Iryo joro buri buke ararika imandwa ze kubyuka mu ruturuturu nk'uko byari bisanzwe ngo bajye guhiga mu ishyamba ry'ibirunga ubu ni mu karere ka Burera. Muri iryo joro n'ubundi nyina Nyiraryangombe aricura. Muri uko kwicura araragura nk'uko byari bisanzwe. Aza kugira iyerekwa ribi cyane ry'uko umuhungu we w'ikinege nazuba yarasigaje uwo munsi atari kuwurenga. Nyina agerageza kumubuza kujya ku muhigo. Umwana waranangira yamwanga kumva, yatinze no kubona, yavuniye ibiti mu matwi. Mu gitondo abyutse umuhigo nk'uko yari yabigambiriye. Ku muhigo zambwa ze zivumbura imbogo y'ihembe rimwe yari yihishe mu gihuru. Oherezayo zambwa, ya mbogo yica izo mbwa zirashira. Ryangombe yohereza yicumu rye ayicumita ku ruhanga, nayo imukoza ihembe kumara yarora ibifubye. Irangije irikunkumura iramwirenza. Ageze mu bicu amanuka bucumu agwa ku giti cy'umuko aragikomeza, nayo iryama munsi y'icyo giti yanga kuhava. Abari kumwe na Ryangombe babonye ibyo bakuramo akabo karenge barahunga bajya gutabaza. Mu baje gutabara umwe muri bo niwe wishiye mbogo. Bya Ryangombe birangiriraho apfa atyo. Inkomoko yo guterekera no kubandwa. Abantu benshi bo muri icyo gihe ntabwo bigeze bemera ko Ryangombe yapfuye. Bemeraga ko yagiye mu kindi gihugu, gusa bizeraga yuko basigaranye umuzimu we. Ijambo muzimu biva kwishinga kuzima. Nanone abantu bo muri icyo gihe nyuma y'urupfu rwa Ryangombe batangiye kujya byiyambaza nyabindi. Byari mu buryo bwo kumusaba ibyo bifuzaga. Yitabazwaga mu bihe by'amakuba nko kweza imyaka, kubakiza indwara zitandukanye no kubaha urubyaro. Uyu nyabindi bivugwa yuko yari umugore nta mugabo yagiraga, ndetse ngo yahawe ububasha na Rurema bwo kubaho iteka ryose. Ubwo bivuze yuko n'uyu munsi akiriho, arabakimwizera. Abanyarwanda bemeraga ko abazimu bashobora kubatera bakanabateza ibyago. Ibi byatumaga bakora ibishoboka ngo babagushe neza. Nibyo bitaga guterekera. Uyu muhango wo guterekera watumaga umubano n'urukundo hagati y'abazima n'ababo bapfuye. Abazimu ukomeza kujya mbere. Gusa wajyaga guterekera abakura mbere be cyangwa abazimu yabaga ari nyiri rugo. Wasangaga yarubatse uturaro cyangwa akararo ahantu hiherereye ho mu rugo. Uterekera yicaraga muri ako kazu ubwo ni nyiri urugo. Akazana ifumba y'umuriro agashyira mu nkono, agahekenya amasaka, agacira muri umuriro ya masaka agaturika. Ubundi uterekera agatera isengesho. Iyo yarangizaga gutera iryo sengesho yabwiraga umukurambere nyabindi ibyo yifuzaga byose. Undi muhango wakorwaga n'abanyarwanda ba kera wari ukubandwa. Uyu muhango wo kubandwa uhuye neza neza no guterekera, kuko baterekeraga cyangwa biyambazaga Imana yabo yari umukurambere wabo Ryangombe. Gusa aho bitandukanye nanone nuko uyu muhango wo kubandwa wari uri mu nzego eshatu. Urwego cyangwa intambwe ya mbere kwari ukwatura, aho uwari uriho inzigo bamugiriragaho imihango yo kumwaturaho umuzimu w'imandwa. Uwo muzimu bakamuvuga mu izina agahita aba umurinzi w'uwo mubandwa mushya. Intambwe ya kabiri yari ugusubizaho, bisobanuye kuzuza ububasha bw'imandwa kuri uwo mubandwa. Intambwe ya gatatu ari nayo ya nyuma yari ugutora, aho umubandwa umaze gusubizwaho yemerwaga kujya mu mihango wo kumara urubanza. Kumara urubanza byari ukwica inka y'imfizi bakayitura umuzimu, ni nayo bahaga umaze gukomezwa mu muryango w'imandwa ngo ayirye bwa mbere kandi agahora nayirya. Nanone abanyarwanda ba kera bagiraga undi muhango wo kuragura. Ubundi kuragura ni ukumenya ikintu cyihishe kiriho ariko nanone kitagaragara, no kumenya ibizaza. Uyu muhango wakorwaga cyane n'umupfumu, yafarwaga nk'umuzi gutandukanya ibimenyetso by'abantu n'ubushake bw'Imana. Kuragura bikorwa mu buryo butandukanye. Hari ukuraguza urugimbi, inka cyangwa intama, kuraguza inkoko, inzuzi, amavuta, ndetse no kuraguza umutwe, aribyo bita guhanura. Mu by'ukuri isoko y'amadini mu Rwanda yaje ite? Mu mwaka w'1899 nibwo abazungu b'Ababiligi bakandagiye mu Rwanda bwa mbere bavuye muri Tanzania. Bari abamisiyoneri cyangwa abapadiri bera niko babitaga. Hari ku ngoma y'umwami w'u Rwanda Yuhi wa gatanu Musinga. Muri icyo gihe bivuga yuko ngo baje bagenzwa no kubwiriza basakaza ubutumwa bwiza bw'ivanjiri. Bari bagamije kurwigisha Imana na Yesu.
nanone ngo bari inshuti z'umusaraba. Babigenje gute ko abanyarwanda ba kera bari bafite imigenzo n'imyemerere yabo, kandi ko iyo mana n'umusaraba ntabyo bari basi? Birashoboka yuko izo ari zo ngorane za mbere abamisiyoneri bahuye nazo. Baje kwigira inama y'ukuntu basanganira umwami Yuhi Musinga, niwe banyuzeho n'inzira y'ubusamu. Reka tubivugeho. Mu mwaka w'1900 nibwo hubatswe urusengero rwa mbere mu Rwanda, yari kiliziya yubatswe n'abapadiri bera Isave ya Butare, ubu ni mu majyepfo. Iri ni ryo dini rya mbere ryageze mu Rwanda. Kiliziya Gatolika ikigera mu Rwanda yabaye nk'ifasha inshingano za leta mu yindi. Mu mwaka w'1940 mu Rwanda hatangijwe itorero rya Pentecote cyangwa ADEPR. Iri ryo mu mavuna amavuko yaryo n'umurimo w'ivugabutumwa ino mu Rwanda ryatangijwe n'abanyaswede. Hari tariki ya 31 z'ukwezi kwa 12 mu mwaka w'1931. Ku mugaragaro nibwo mu Rwanda hari hafunguwe ADEPR ya mbere mu cyahoze ari Cyangugu, ubu ni mu karere ka Rusizi. Umuntu wa mbere wabatijwe muri ADEPR bwa mbere yitwaga Rutoviko Sagatwa. Uyu yarabaye pasiteri muri iyo paruwasi. Bivugwa ko ariwe Imana yanyuzeho mu Rwanda kugira ngo abantu babashe kuyemera. Yigeze kuvuga yuko byari bigoye kuzanira irindi dini, kuko idini rya Gatolika ariryo ryari rizwi gusa muri ibyo bihe byabo. Iyo ikaba impamvu baterwaga amabuye aho bageze hose kuvuga iby'Imana, ngo babitaga amashitani. Idini nka Katolike, ADEPR na Isilamu mu Rwanda, aya niyo madini akunze kugaragara cyane. Ku mbarutso bivugwa ko mu mwaka w'1962 kugeza mu mwaka wo muri 2012 mu Rwanda habaruwe amatorero n'amadini yarengaga 180. Nk'aho ibyo bidahagije, nyuma hashyizweho uburyo buziguye bwo kuyandika, aho yaje kwiyongera ku bwinshi. Muri 2016 ejo bundi amadini n'amatorero yose hamwe mu Rwanda yageraga ku 1500. Aya niyo yandikishije mu kigo cy'igihugu cy'imiyoborere RGB. Iki kigo cyanatangaje ko amadini n'amatorero menshi asaga 685 yiganje mu mujyi wa Kigali. Urugero, icyo gihe nk'akarere ka Gasabo kihari amadini 289 by'amadini n'amatorero abarizwa muri aka karere. Kicukiro ikagira amadini n'amatorero asaga 212, naho Nyarugenge yo ikagira umubare w'amadini n'amatorero asaga 188. Muri 2012 nibwo hagiye itegeko rigenga imikorere n'imikoranire y'imiryango ishingiye ku madini. Ameshi tubona muri iki gihe ni nabwo yadutse. Mu kiganiro cy'uyu munsi twarebeye hamwe amateka n'inkomoko y'idini mu Rwanda, uko yaje naho yaturutse. Uki uyu munsi ni naho tugisoreje. Mwakoze kubana natwe. Ni Rwakizimana Emmanuel, ndabashimiye.